Action. Sho, nambwiye ntumaze kugenda. Se jya umuhobera neza. Umugabo yagiye. Yagiye. Ni karibu rero. Duhite tujya mu buriri se mwari. Ntabwo natwe tuganira n'aha ngaha. Aya. Reka mubwize ukuri. Njyewe bitewe n'ukuntu mba naryamye meze nkarara mutekereza, ntabwo umwanya wo kwicara mba mufite. Uyu nanjye simubwiye twicara umwanya, tube twicara aha ngaha tube tunaganira. Si wowe nawe ukoze ubu nantegura se wowe duhite tugenda gutyo. Ntabwo sinagenda nkure kamwe tugaruke tuganire. Oya, reka tube tuganira. Mba nzi ko umugabo aba Reka menya ngo ubu yaguteguye. ngubu hari igihe akiri hafi ushobora kujya tukubona aragarutse bitunguranye, ariko dusanze hano ntabwo nabura ikintu umusobanurira. Ngo mbaze se wahetse tukagenda. Oya. Reka narebe ngo ngende ngutere nijoro. Reka reka reka, aretse kuzi akoze muri iki gitondo nawe rero ndabona noneho ndamukiye. Noneho ukuntu nkunda iyo uri guseka, reka nkujyane. Oya oya, reka. Byose reka. Ahubwo uranterura tugiye mu cyumba, sibyo? Oya, none si inzira zo gutegura umuntu ko zitangira Nyine nitujya mu cyumba nibwo uragenda unteruye. Oya, reka. Aya nuko bimeze ariko. Oya, ariko- Oya sho, nawe rero nuko nguko bimeze, wowe nitugenda tugiye mu cyumba uragenda unteruye. Ariko ushobora kuba umaze kumpaga. Ese we. Ese ubwo umuntu anga ko Ntabwo wabinkora, ntabwo wabinkora. Oya, wowe ibyo ngusabye ni ibyo ngibyo, ibyo ngusabye ni ibyo ngibyo. Oya nyine, reka nkujyane nkugeze mu ntebe. Ese ubwo ari ukuguterura n'ibyo dukora, ibirenze n'ibi? Ese nyine ikirenze ni iki kandi kubwo uranterura ujyana mu cyumba? Hasi bahetse nkaguterura. Oya. Ngaho nterura njyewe njyane. Ntabwo nakwishobora, ntabwo nakwishobora chérie, ngwino. Ariko se- Ngwino yewe. Ariko banza. Ngwino ubunanganiriza, dore mba nanagukumbuye. Ariko banza uriya mugabo aba yaraye kwicunda ijoro ryose. Reka ye. Nimba hari ikintu umaze guhaga kurenza ibindi byose, ni ukumva ngo umugabo wawe murara mukina bugacya nanjye Dukina se? nkaza. Dukina ari uwuhe? Uriya musaza nawe rero. Bikaba bimeze nko kujya mu njumbure neza neza. Action. Singiye ko umugabo wawe atari butahe vuba se? Cyagiye. Niyo mpamvu rero nshaka ko tubitwara gakeya, si urugo rw'umupfagabo tukarugira urwacu. Bitwayigize. Sibyo? N'ubundi uru nguru rwamaze kwibera urwacu. Unshinja ko tubikora ntaguteguye, ariko umunsi nawo nshaka kugutegura bidasanzwe. Reka da. Kamwereka. Amfitiye agashya. Akiri. Ntawe uhora untungura we. Bandushyiremo kakajyana, nshaka rero tukabyina neza. Gake yego sha. Yego sha. Yego sha. Cyaza vuba. Sinabikubwiye. Yego sha. Oh. Ashley, reka nkubwize ukuri. Okay. Shashu, reka nkubwire. Okay. Reka kano kazi kimbe ngahagaritse, sibyo? Ibintu ukoze birandenze. Ni ukuri. Si wowe ubinyigisha byose, si wowe ubinyigisha. Wagira ngo hari ibindi kiriya gisaza kijya kikwigisha nawe. Uravuga abantu ukavuga n'uriya koko. Yayipfiriye ahagaze, nawe ubwe ntariho pe. Gusa nizere ko uyu munsi kukugendekera neza nk'uko nari nabiteguye. Cyane. Numvaga bwatinze gusa natekereza kuri uriya musaza muryamanye nkumva sinzi muri njyewe. Niba ari umuntu ujya untera stress, sinjyewe urota mbona avuye ahangaha nagenda nkamusezera chérie, akazi keza, uze kwihuta, ariko nyine mba numva cyanagenda kigahereye. Rero noneho harabura akantu ka nyuma kandi nari nakakubwiye kuva kare. Nshaka guterura nkakwicaza hano nkagenda nikorera utuntu twanjye step by step, gake gake. Reka nkubwire nawe rero, reka nkubwire pe. Binyemerere, nashatse kuguterura nyiza urabyanga, sinanubwo uri kumva impamvu ndi gushaka kuguterura. Okay. Aya meza uzayajugunye ubutaha sinzayasanga. Noneho ugomba kumera gutya. Mbona jari hano gakeya aho ndeba neza. Umeze neza. Cyane, buriya turi kumwe murameze neza. Reba. Nta nubwo wakabaye ubitindaho cyangwa ngo ubitekereze kuko urabizi. Ibyo ngukorera se sometime bitekereza iki? Chérie, reka nkubwize ukuri, urarenze pe pe. Uretse. Karame. Igihe nagereye aha. Chérie, ko ugarutse? Nagarutse nyine. None Eh? akazi se bigenze gute? Aka. Bibaye ngombwa ko tudakoze. Hari ikibazo. Umugabo udasanzwe usubika akazi. Mise ngaruka chérie. Si umeze ute? Ndeba ntazi ukuntu umeze. Bimeze neza. Umeze ko nagira ngo ntabwo ari gusa. Meze neza. Meze neza. Siko ndeba utari hano. Oya, nta kibazo chérie, nta kibazo. Nta kibazo? Oya. Ntumbeshye, ndabona umutima utari hamwe. Twe nari nsize uri aha ngaha mu nzu se bigenze bite? Oya, nta kibazo gihari. Eh? Nta kibazo. Ibi ni ibiki ufite mu matwi? Ndakubaza. Mpereza ibintu nkoranye mu matwi. Si chérie, si écouteurs. Ndakubaza ngo ibi ni ibiki nkoranye mu matwi? Ni si chérie, si écouteurs. Iyi écouteur uyivanye he? Ese sinari nyifite. Nawe rero. Wayumviragaho iki? Sinari ndi gucuranga nyine. Wari urimo ucuranga iki? Ndashaka icyo wari urimo gucuranga. Nta nkwereke telefone nari ndi gucurangiraho. Vayo hano. Vayo hano. Cara mu ntebe. Umva. Urambwira ibyo wari urimo nyamara. Iki ni igiki ndeba hano? Iki ni igiki? We! Uretse. Uretse boss. Menetse iki se? Boss. Haguruka vayo hano. Boss, boss. Boss, Umva. boss. Ntabwo rirema. Umva nda. Oya chérie, akose. Ariko Oya. Basi waje umuntu akagusobanurira. Ntabyo numusobanurira. Inyana y'imbwa ni hehe? Oya, ariko Nyita ku munigo. boss, reka nkubwire. Nyita ku munigo. Chérie, nawe rero. Nyita ku munigo. Wateze amatwi umuntu Ariko akagusobanurira. ubanza gushyiramo rumwe. Wamubwiye ukuntu byagenze, ntabwo ibyo uri Byagenze bite? Byagenze ibyo bite? uri gutekereza bitandukanye n'ibyo twari turimo boss. Gute? Urogotwa ntumve. Njyewe reka nkubwize ukuri, si Umbwize ukuri, ngaho mbwira numve ibyo umbwira. Ngaho mubaze recordinga action. Niko. Ese ubundi boss, reka nkubaze. Umbaze iki? Umbaze iki wowe? Umbaze iki wowe? Nyine ya nk'ubu ngubu uramubwiye uyu nguyu nyine ngo ndi inyana y'imbwa, urangije. Weho urabona uri iki se? Si uri kubona ndi inyana y'imbwa koko? Uri inyana y'ikimasa. Oya, ariko we Uri inyana y'ikimasa? Wenda ntabwo ndi kugusuzugura, ariko Attention! Okay, sawa. Ko mada. Wowe ni iki wamburanye muri ubu rugo gituma ukora ibintu bene aka kageni? Si chérie, wamwumvise ko akubwiye ko yaraje kugusiga. Nyine ndabaza wowe, ndabaza wowe. Mbese Ni iki wamburanye muri uru rugo ngitanze ku buryo ingegera nk'ingi zikaza kukwambika ibi hato mu matwi nkaho hari icyo wamburanye muri uru rugo? None se njye nsanzwe muzi, hari ahantu nziranye nawe. Akwambitse utamuzi? Reka njyewe nawe. Reka nkubwire, chérie, reka Utaha ujya nkubwire. Umenye ko ibyo bintu byose uri kuvuga umwana uri mu nda biba Umva. bimugeraho. Zi. Umenye ko biba Zi, bimugeraho. zi, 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 zi. Reka boss, nimba akazi Umuntu uretse nkubwire ijambo. Nimba akazi iki, nimba akazi iki, nimba akazi iki, nimba akazi iki. Reka nkubwire ijambo rimwe. Ijambo rimeze gute? Hagarara neza nkubwire. Mpagarare neza umbwire iki? Nyine buretse nkubwire ijambo rimwe gusa. Mbwiranye. Sibyo? Wenda nimba Ariko ibyo ntabwo uzi kurogotwa ibyo urogotwa. Wamwumvise uretse nyine ubundi. reka mvuge rimwe gusa. Nimba wenda akazi naje gusaba ntagahari. Kandi ndetse nkitaye njye na Ngo nkureke utahe? None se njye Nyamara rero ushaka ibintu ariko ntabwo Ariko wa mugabo Ngo? Uretse ngusobanurire. Usobanura iki? Waretse Usobanura iki? ukamanza ukamwumva. Usobanura iki? Uri kunokoza, uri kunokoza. Abanza nkamwumva. Waretse ukamanza ukamwumva. Ariko ubundi reka wowe nkubaze, iyo mvuye hano mu rugo rwanjye ukazana n'imbwa nk'izi ngizi? Ndetse ko wageze hano ngo ari gushaka akazi, njye ndamuzi. Ntabwo muzi? Ntabwo nsanzwe muzi. None aha musanze se Ndetse yakoragamo njye iki? ndabizi. Yakoragamo iki? Njye nje kugufungurira, umuntu aricaye mu ntebe, none uranshinja icyaha ngo umara gusohoka Ariko wa kwinjiza mugore we, abantu. wumva nkubaze, wamburanye iki muri uru rugo? Wumva bari kuvugira hasi pe. Umva, Ubu umuntu uri wamburanye iki kuvugira hejuru muri umwana uru wanjye ntabwo ari kubyakira neza. Mbabara utaneza ikibazo, ndakwinginze. Umwana wande? Wenda njye Wande? Ibyo ushaka, Wande, wande? ariko Wande? ku mwana Wande? wanjye Wande, wande? mbabarira. Eh? Ku mwana wanjye mbabarira pe, ntabwo mbabarira pe. Ndakubaza neza. Ese ubundi boss? Eguka. Ubundi reka nkubaze. Umbaze ki wowe? Ubundi Umbaze. Action. Uravuga uti urarogotwa iki? Oya. Urarogotwa iki? Reka nisobanure, sibyo? Ngorogotwa numve. Ni ukuvuga ngo njyewe bambwiye yuko utanga akazi nyine, ngo ufite ukeneye abakozi mu kazi kawe. Ubwo rero mu gitondo nibwo nabyutse, kubera ko nta kazi nari mfite, ndavuga ngo reka nze kukureba, nanjye uzanjyane muri ako kazi. Nta kindi kintu kindi cyabaye. Urareba rega ko nanambaye, nose nabikora nambaye? Ndagira ngo mbanze nkubaze neza. Ndabanza mbaze wowe. Yaraje azanywe n'iki? Nicyo cya mbere, ni wowe wa mbere mbanza kubaza. Ntabwo uri kunyumva. Ntabwo ndi kukumva. Noneho uburyo uri kuvugira, ntabwo nakubwiye ko ntwite? Uragira ngo Niba utwite, ndakubaza. Hasi. Reka mbanze nkubaze. Umwana Wowe ngo ntabwo ashaka harya kumusakuriza. ngo waruzanywe n'iki? Mbabarira pe, mbabarira. Ngo waruzanywe n'iki? Ngo waruzanywe n'iki hano? Nyine vuga gakeya kugira ngo udakanga umwana, tubiganire. Waruzanywe n'iki? Ni wowe mbaza. Wagerageje basi ukavugira Soni. hasi. Ngo wamushyizemo? Ibyo ntabwo bindeba, ariko nyine ngewe Ngo mbwira ibyo mbwira, ibyo nkubaza, ninde urakubwiye ko ntanga akazi ngewe? Sinatabonye itangazo kuri WhatsApp. Kuri WhatsApp? None se ndakubaza, Ese chéri, ndakubaza, waretse? ako kazi uvuga, Chéri, reka nkubwire. ahantu usanzwe wicaye niho baka akazi? Niho baka akazi? Oya, Niho baka akazi? Umva ikintu Niho baka akazi? Umva impamvu nari nihishe. Wari wishe ku mpamvu yihe? Umva impamvu nari nihishe. Ndekura gato nkusobanurire. Chéri, wagiye wumva. Ndakubaza, Wishe umuntu ibi bintu usanzwe w'abandi. umugore afite mu matwi, yarabikuye hehe? Yarabikuye hehe? Yarabivanye hehe? Uri kunokoza. Ndi kugira nte? Ndi kugira nte? Ariko None se chéri, ubundi kiriya kigabo cy'igisaza wazatandukanye nacyo ukaza tukibanira? Reka nkubwire impamvu ndi kumwe n'uriya mugabo. Si uyizi se? Uriya mugabo urabizi twabanye ku bw'imiryango, kandi nanjye ntabwo nari kumwitesha kuko nari mfite target yo kwishakira iki? Ibiceri. Kandi urabizi amafaranga, imitungo arayifite. Njyewe ikintu ahubwo mfitemo gahunda yo gukora, wowe reka tubitware gakeya gakeya. Urabona ko n'ubundi kirisaziye, kigereye mu myaka ya za rubaga impande n'imyijima Ibigabo nka n'ibiki biriya byose. birakomera, utazagira ngo kizapfa vuba. Bikomera ibiki ko hari mu minsi mikeya nkagicanganyikisha, nkagitera depression, kikaba kirapfuye se? Buri ubuze ngo kizapfa gupfa. Uriya azapfa, natanapfa nzanamwiyicira. None se njyewe mbara nk'iki se? Nyine ngewe gahunda mfite ni uko tubona kituvuye mu nzira, ubundi tugasigara twinezeza mu biceri byacyo. Uzi ko ubu ngubu nsigaye mbarwa nk'umupfubuzi neza neza? Umupfubuzi se gute? Ngaho nyumvira kandi. None se nyine nkumariye iki nimba utaza ngo tubane kandi? Kandi wumva gahunda ihari. Ese wowe ntabwo ushaka amafaranga se? Reba, ubwa mbere twarabikoze umbwira ngo uriya mugabo agiye gupfa. Action. Niko ubwa mbere nza kubikora warambwiye ngo uriya musaza agiye gupfa. Hashize amezi 5 dukora bino bintu umbwira ko agiye gupfa. Ubuze umuntu udapfa, urumva azagera igihe agapfa Nawe nkakwegukana. rero erega umuntu arakomeye, genda bitindamo, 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 niko natwe tubona inyungu nyinshi. Mbese rero nk'urugero, ejo bundi hari ahandi hantu yafunguye indi kampani. None se Noneho umva nkubwire, kuko nyine azi yuko mukunda, azi yuko iki, iyo kampani yahise agira ate? Yahise anyandikaho. Urumva twebwe inyungu zacu ziri kugenda zigira gute, ziyongera, ziyongera, ziyongera. Mu minsi mikeya araba apfuye, na biriya byose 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 bimwanditseho bisigara ari ibyacu. Urumva ikibazo ari iki? None se- Iyo ukeneye amafaranga, si umbwira amafaranga se waba ukeneye nkayaguha? Oya, icyo ntabwo ari cyo kibazo. Ikibazo, ibyo bintu arara yidagadura y'ijoro ryose ni ibyande? Yidagadura ashoboye icyo uramusa nawe rwose. Bose batuvuge yuko- Ugira nabi ufuye umusaza, amasegonda 2 araba yigwiriye agacuho, yisinziriye, aba yiriwe mu kazi kenshi kenda Sinjya nza kumwica. Nkabyumva se? Ubyumva se? Uko mbisiga niko mbisanga. Yagenda uriya musaza nawe rwose uramureba, nawe nta kintu yishoboreye pe. Buriya we ntakigwa gutera stress rwose. Chéri, reka nkubwire, uriya ntakigwa gutera stress. Umva ikibazo Ahubwo nawe nanagukumbuye. Umva ikibazo gihari, sibyo? Tugomba kubivana mu nzira, kuko uriya mugabo uko ngomeza kugenda nzaha ashobora kuzamfata, kandi amfashe yanyica mbere y'uko apfa. Niyo Apfa se, mpamvu rero ahubwo mufite agufashe impungenge. ashobora no guhita yitura aho ngaho, umutima ukamutera, ukamwegeka aho ngaho, akaba ahise yuma. Kirwara umutima se? Se, kiriya gisaza ko kubona manza nta ndwara yo mu isi y'Imana yamurokotse, uretse hari sida niyo nasanze adafite. Naho ibindi byose byo rwose mbona ashobora kuba birwaye. Ndi kumva rero icyanzanye turi kujya kure yacyo, kandi urabizi. Ahubwo aho ngaho urashe kongera kare hose, si ibyo bigambo byari iby'iki? Hari utuntu se mwasigaje mutakoresheje nijoro ngo ujye kutuzana tube ko twifashisha? Twabigese nuriya musaza, kuko nyine afite taki ngo ashaka abana, ngo iki n'iki, ntabwo yadukoresha, uretse yuko njye nyine amara kubikora nanjye mu buryo bwanjye nkagira uko nigenza. Ntabwo uriya musaza namubyarira. Gikorera aho se? Mba yakoreraho, ariko nyine amara kubikora nkahita ninywera ibinini. Reka reka, umusaza sinjye namwiteza. Kiriya gisaza uzakica kive mu buzima bwawe. Kiriya n'ubundi ni iminsi mike, iminsi ye nyibarira ku ntoki pe, ntakubeshye. Ese turabikora gute? Ko nyine Turakoreraho natwe? Kubera ko mariya mfite ibinini, ubwo nyine dusoza turakoresha ibinini. Okay. Reka noneho ngire nkuremo agashati. Uriteguye se? Cyane rwose, ngenda ndashyushye. Yego. Tugume hano muri serivisi cyangwa tujye mu cyumba? Turajya mu cyumba, turajya mu cyumba. Kiriya gisaza kinsanze mu cyumba cyacyo. Ako mu cyumba cye, mu cyumba, vuga ngo icyumba cyanjye ariko. Ine ni icyawe, ariko tekereza nkanjye ngiye muri kiriya cyumba, mba ndi kwihetagura, ntari no kureba inyuma, akantu inyuma. Ubu se reka nkubwire, yajya gukomanga. Yakirirwa Icya mbere komanga se? Urabizi ukuntu Ndetse buri njye nta bwenge ngira, gusiga mfunze ni ikibazo. Yakomanga ukuntu igihe buri yajya gukomanga gusakuza nanjye se nahita nkunyuza hano, ndabizi ko ukuntu buri gusakuza urabizi, niyo mpamvu mpitamo kuza hano muri Namubwira salo ko nari ndi ku buryo kureba filime nyine, ibyishimo byandenze, nkajya ndasakuza. Njyewe icya mbere cyaranyizera, ikintu cya mbere cyo nakoze nkibana nawe, namwishe mu mutwe, ubundi agenda amwubakamo icyizere kidahari. Buriya nacyo kijya mu kazi kizi ngo gisize madamu azi ngo inyuma, madamu cyari barankunda, ngo ibiki n'ibiki. Ariko bino bintu njya mbigiraho ikibazo, ko mba numva ningushaka hari igihe nanjye byazambaho. Buriya hari umuntu wambwiye ngo uko umuntu aca inyuma umugabo wundi wubatse, ngo niko nawe baba bamuca inyuma, ngo uko ugenda ngo ukabikora cyane, ngo nawe ku wawe ngo barihorera. Chéri, tumaranye igihe kingana iki? Ntubizi kuva na kera? Ntubizi ko no gusanga kino gisaza ari mu rugo babiteye, nishakiraga we mu rugo bakabyanga? None se urinda uvuga ngo naguca inyuma gute? Araho kuguca inyuma mba namaze gushaka, ibyanjye nawe bikarangira gutyo. Ukereka mu bwiza, tugiye kubikora ubwa mbere n'ubwa nyuma, sibyo? Nzongera kubikora nawe ari uko kiriya kigabo cyapfuye cyangwa se Uriya we wikiga umutindaho, ni umupfu wigendera. Ningo. Ni umupfu wigendera Gaho rwose. Akabisi guhitamo. Okay, noneho wahaguruka nkareba nimba kimeze kwa kumwe. Ego Mana yanjye, ndacyari wa wundi wo kumwe no tugenda. Aracyari wa wundi se? Se wibyihutisha, tubijyane gakeya nimba umugabo adahari. Hari ikibazo se? Keretse nimba wumva biri bwarangire. Ntangira se aje se? Uburyo ubushake bukagenda. Oya, ntacyo, ntacyo, wowe mpora nguharaye pe. Ngo hagarara gutya gutya, sibyo? Uyu munsi ntabwo turi bwirirwe tujya mu cyumba, tugomba kubikorera hano, sibyo? Action. Umva, chérie. Bimeze bite? Ni sawa. Uragiye se? Sha, amasaha arakuze, ndabona ngomba kujya mu kazi. Haramutse uteze. Baramutse neza hose. Nanjye meze neza. Urakomeye. Sezana mutwaze ntarebe muherekeze none se Amasaha arakuze. uzindutse nawe rwose. Sha, nta kundi byajya nose ko akazi ariko bimera. Reka rero ndebe ukuntu nyaruka ngereyo. Ndibuze kuza iriya gahunda turayitunganya nje. Sibyo? Nta kibazo. Reka Oya oya wica muri salo chérie. Nari natangiye gukoropa harasa nabi ca hano. Harasa nabi? Harasa nabi nari natangiye gukoropa. Cyamaye. Cyabonye ko nazindutse ca hano. Ubwo reka nyure hano nta kundi. Ariko Harasa nabi. Ubundi se ujya ngo ndakurenza ashakira. uyu munsi Akira reka uze nkomeze. guteka, umva. Uyu munsi uze guteka akaboga. Sibyo? Nta kibazo. Sawa. Akazi keza. Umunsi mwiza. Ndagukunda. Yego nanjye chérie. Imana ikundindire. Ariko rero umwana ukiri mutoya wowe urashaje. Ntabwo rwose mwana uzandaburiza kweri. Reba nk'igitondo ubuze uyu mugabo agihari. Aracyahari. Shamani ubu ndaburiza ubusa kubonye namusobanurira ngo iki. Kuko ko umugabo wawe azinduka akagenda. Arazinduka ariko iki gitondo nawe uzindutse iki? Umva mbwira. Bawicayemo. No kumubira se. Oya bawicaye mu ntebe ngiye gushakisha ukuntu munyuza mu muryango w'inyuma ngaruke kuko mwana urashaka kuzamunteza se? Ariko nizere ko turi bubikore. Nyine wowe bawicaye hariya ndebe ukuntu namunyuza inyuma ntabwo ndi butuma anyura hano. Okay. Banguka ubwo se aramutse ageze nk'akantu aza gutora muri salo. Cyiza nuko nanitsimbye wenda nkahano inyuma y'amarido kugira ngo witsimbye aho ngaho avuga ko kantu ni sawa. Rega umva se. Imitomo barayo ntera nijoro nito. Okay, witsimbye aho ndaje.